Gatatu cy'ijisho n'igihoro cye. Ku gihoro kiwe cy'ijisho nawe aba yifunze, muramuzi do na masike yiwe. Masike ye ni igice kimwe. Yo, uraho nshuti ya kera? Atura inshuti ya kera rero yahamagaye. Impamvu muvugana? Burege. Imari zanjye cyangwa? Azana imari zanjye cyanaguzize. Uwo yahamagaye ni Nyirandabizi. Yatunguye kumva Maburege amuhamagaye. Sha, ubu ngubu rero umukino watangiye. Ati game sasa nibwo itangiye. Mama. Mama arabanza mwumvisha umwana we yamushimutiye umwana. Umwana wanjye. Umwana wanjye. Madamu, zana imari zanjye ujyane umwana wawe vuba vuba. Zana imari zanjye ujyane umwana wawe, ibintu biroroshye. Okay. Imari ni izanjye, umwana ni uwawe. Utuma umwe yibwa mu mitungo y'undi. Imari ni izanjye, umwana ni uwawe. Halo? Halo. Wahageze? Wahageze ya. Okay, Kijiji. Kijiji, genda umuze, genda umuze amuhereza ibyanjye. Tayari. Umwana wanjye ntabwo yari aherutse mu Rwanda. Kumbe nako ntago ari Nyirandabizi yari agiye kuzana, ahubwo ni umwene we wari uvuye hanze. Sigara mukumbuye kiriya gipeti. Umwana wanjye, ipeti cyanjye ntabwo cyegeretse mu Rwanda. Yohereje Kijisho kuri airport, agiye kuzana umwana we. Bivuze ngo na Maburege afite umwana. Sasa tugaruke mu mashyamba ya Kongo. Mu mashyamba ya Kongo hakuno, mu mashyamba, mu birombe bya Kongo do baraba bari ku tayari, tayari, tayari. Filimi ko nayizanye ni umutabazi tayari. Uramubona fande abari kuri keri, uramubona fande. Abasore nabo bari mu mwitozo. Bimeze bite? Ni akazudi ka 10 k'umutabazi tayari. Muhagarare. Kebuka. Muhindukire. Basore banjye. Basore. Yes afande. Dakika kidogo tunaona wageni, si ndio? Ndio. Sasa indimi yatangiye kuvuga za zindi ziryiriye, naguma nzumva neza. Mugomba gucunga umutekano w'ikirombe cyose. Kirombe mugomba kugicunga, nta mikino. Unasikia? Urumva? Yes afande. Ajya kuza kureba ikirombe cye. Maburege yenda kuza kureba ikirombe kimwe. Mwibuke Maburege sasa iki kirombe yendaga kukimuha nawe abakongomani akazajya bahereza iki abana yashimuse mu Rwanda. Unasikia? Byibuke. Yego afande. 012. 012. Utumbate kutichutingata iki kirombe, si ndio? Ugomba gucunga iki kirombe, urabyumva? Mutugotumbate kutilete utumutitetikatanoto watanatanoto. Mugomba kugicungira umutekano ukomeye cyane, mukakireba, mukireba. Muranyumva? Muranyumva? Yes afande. Wemba. Wemba. Na 07. We na 07, bafite amazina ni amakode. Ati we na 07, uriya wa mbere yizo 12. Tugomba kujya kureba Maburege. Tugomba kujya mu Rwanda tukareba Maburege, ni muri Kongo, mu byibuze. Sikia? Murumva? Yes sir. Tayari afite imbunda za nyazo. Bruce. Yes boss. Nawe turajyana. Nawe turi bujyane. Tugomba kureba umuzigo wawe tukajyana. Abandi mujye Tayari. mu kanya. Bandi mujye mu kazi kanyu. Yes boss. Hano ahangaha. Sahihi. Mwendelee. Unasikia? Mwendelee mugende, murumva? Tayari harimo n'umukobwa umeze neza cyane. Sasa hakuno harimo abacukura, harimo abagira ibiki, harimo abaragiye bashimutwa mu Rwanda bose ni buri gihe ubazana, harimo abasirikare, ariko harimo abantu batandukanye. Tayari akazi kagakomeza. Bimeze biteye hakuno. Reka sasa igihe cyari icumye, Kijisho yazanye umwana wa Maburege. Maburege nawe afite umwana w'umusore. Tayari byacu n'ibitende. Umuhungu wa Maburege, Maburege ni ikihebe. Sasa hakuno byacu n'ibitinda disaru waruriyo. Andrink, mbabarira, ureke kukanaguzwa nya. Ni umukobwa mwiza disi. Uyu mukobwa turamuzi, ni wa mukobwa yagize gutabara kake nyine, yatabaye umutabazi ubwo bari bamukubise bamuvunaguye, agenda amucitse gusa amusigira akandiko. Baza kongera guhura muri karitsiye, kake yambaye nk'umuntu w'umurwayi w'umutwe nyine atameze neza, ntabwo yari bongera guhura. Mubyibuke, ni umukobwa mwiza. Andrink turi kumwe hano yamukunze, ni ukuri. Hakuno. Yaje gukingura, ndetse gukingura ni Kake waje kumureba. Noneho yaje yifunze nk'umusore atari mu kazi. Ni wowe Nya. Ngayo nguko, yaje noneho aramuramutsa. Yaje ibyo bimuzanye atari mu kazi, atari ibyo kwigira umusazi byo muri karitsiye. Tayari Nya. Hakuno arongera arakinga, aje kumureba noneho bavugane neza, apana bya bindi bya cyagihe. Hakuno vayo. Okay, ni karibu. Nyuma y'iminsi myinshi nishimiye Ni karibu nyuma y'iminsi myinshi. Nyakubona. Ndakubona. Hari haciye iminsi derukana mbona ndazi ibyo. Umukobwa yari yakunze Kake, yageze kubyivugisha, twe turabyumva, gusa Kake ntabwo yabyumviye. Ndakubona noneho uko biri, meze neza. Tumeze neza. Nya. Asante sana kabisa. Asante sana. Uramubona tipe, uramubona. Hey. Cyane ugiye mu magambo, nibagiwe no kukuzimanira. Nibagiwe no kukuzimanira. Ntabwo nzakubaza ngo urabe iki, umushyitsi ubundi mwakiriza icyo ufite. Yari umushyitsi umwakiriza icyo ufite, ntabwo ngo baze icyo ufite. Oya, ntaribi, twebwe turanywa kuva ku mazi kugera kuri rikeri. Kakaba yifunze none, usibye n'ibyo aterana imigeri, usibye n'ibyo yigize umusazi, yaje kureba umwana. Nya. Ndetse nta n'ibintu by'ibiyoga disi, binywera agacyayi, ni nkanjye buriya. So, iki cyayi ndumva giteguye neza kabisa. Iki cyayi kirateguye ni ukuri. Nya. Cyafashe isi pe. Tegura nka mama wawe tu. Ewana. Ariko rero unyihanganire kubera ko ntabwo nakwitwayeho neza mu bihe byawe. Atangira gusaba imbabazi. Byashize ntabwo yamwitwayeho neza, yagiye amucitse ubundi bahura. Nanjye ntabwo nabitinzeho, nzi ko buri kimwe cyose kigira impamvu, gusa biranshimishije nanone wongera kukubona utameze nka kwa kundi. Ayo nguko, baraganira batinda ko Guhura nawe pe, nubwo byamubona ariko byari binatekereje. Ati byari binasekeje ukuntu wari wambaye. Nawe si hari ibintu wambwiraga ngo ni ibiki? Ni kuriya bimeze ariko nyine. Kuriya bimeze nyine, agomba kwigira inanga muri karitsiye atazagira umenya nyine ko ari we utabara abantu. Uzabe na Spiderman yambara masike. Nyine hari ikintu nifuza kubwira tu. Ikintu udakunda kumbwira. Sasa ngo hari ikintu yifuza kubwira umukobwa. Okay, ese yombi. Ze yombi ivuga. None se ubushize twatandukanye utanambwira izina ryawe. Ntabwo batandukanye atamenye n'izina ry'umukobwa disi. Waba witwa? Waba witwa? Wow, sha njye nakubajije izina, nawe ugomba guhita umbwira iryawe. Ati nakubajije izina, nawe ugomba guhita urimbaza nkakubwira iryanjye. Ariko sinzi ibintu wari uri mu masaha, ariko ikibazo nitwa Ishimwe Solange. Yitwa Ishimwe Solange, umukobwa ni Solange izina rye, n'ubwa mbere turimenye natwe. Ufite amazina meza. Afite amazina meza pe. Wallahi. Wallahi do. Oh, wow. Mbese rero Thank you. Mushimire. Ewana, kuva umunsi unabara, ewana, buri gihe mpora numva mufitiye ideni, ariko nzakwishyura buriya. Ati nzakwishyura umunsi umwe muko nzagwingiye n'umutabazi ni kare. Ikibazo buriya Ati nta kibazo, nta deni ndimo. Kuri njye Iyi ni ibisanzwe, dusanzwe dutabara. Numva rimwe Basajya pro baratabara. Nta kibazo. Bamusabye Imana Martin baratabara. Yes, kandi mwibutsa ko kuri YouTube channel ya Musabye Imana Martin kandi gukangurira gukanda subscribe kugira ngo utazacikwa kugushimira. byiza tubategurira. Nezerewe cyane rwose, ntabwo bisanzwe. Baraganiriye, batangira gufatana mu biganza. Utambwira se ko ngiye kugenda? Utambwira ko ugiye kugenda? Tutambwira ko ugiye kugenda. Aka kanya se? Akanya begerana.